Yesu ngukire se uwagijwe amaraso ye uwizeye rwose imbabazi ze se uwagijwe amaraso ye wogejwe na Yesu watunganijwe n'amaraso ya Yesu arugoya uwagije amaraso mbese imyambaro yawe irera mbese ugendana. Ndabasuhuza mu izina rya Yesu. Reka ubuntu n'amahoro biva ku Uwiteka, amahoro atangira ku buntu, ni ukuri bibe mu mitima yanyu muri uyu munsi. Murakaza neza rero ku Byigisho TV, aho mutumenyereye ku byigisho biyobora abakozi kwiga Bibiliya, ariko tubazaniye inkuru nziza irusheho kuba nziza ko uno munsi tubazaniye ibindi byigisho. Twabonye ko bidahagije ko twajya tureba amigisho gusa, dusanga tugomba gushyiramo n'ibindi byagira umuntu akamaro, bikagira ahantu bimuvana, bikagira naho bimugeza muri uru rugendo rwa Gikristo. Reka mbahe ikaze rero muri mwese mudukurikiye, reka Uwiteka abagire neza. Uyu munsi rero tuje kureba ikintu gikomeye cyane, inkuru mbi mpuzamibumbe. Inkuru mbi mpuzamibumbe. Muraza gusobanukirwa neza, niyo mpamvu ngiye guha ikaze Danieli kugira ngo atambuke abasuhuze anasenga dutangira icyigisho. Ikaze Danieli. Naho zona himbazwe. Ikaze. Nange ndabasuje mu izina rya Yesu. Nari ndimo numvira umutwe w'icyigisho sa nkaho mbereye mushyashya. Umutwe w'icyigisho ngo inkuru mbi mpuzamibumbe. Kiratangaje cyane, kiratangaje. Iki cyigisho nifuje ko twakiganiraho mu buryo burambuye, kuko ni inkuru mbi nyine. Ntabwo ubundi inkuru mbi yagakwiye kuvugwa, ariko iyo ni ngombwa kwivugwa. Ubundi abantu, hari umuhanga witwa Sokarate, sinzi Janvier uzibye, yajyaga kuvuga ngo ugiye kubwira umuntu inkuru ukwiye kuyinyuza mu tuyunguruzo dutatu. Iyo nkuru ukwiye kuyinyuza mu tuyunguruzo, iyo nkuru ikaba ari ukuri, iyo nkuru ikaba ari nziza, kandi iyo nkuru ikaba ari uyihagazeho. Iyi ngiyi tugiye kubabwira yo yanyuze muri tubiri, akandi yanga gukanyuramo. Yanyuze yuko iyo nkuru ni ukuri ngiye kubabwira, ikindi nyihagazeho, ariko nyine ni inkuru mbi mpuzamahanga mpuzamibumbe. Ngira ngo dukunda inkuru, ariko cyane cyane twazikunda iyo ziza zitubwira ibyo dukeneye, zihuza n'ibyifuzo byacu, iyo ziza ari inkuru zidushima, iyo ziza ari inkuru zitubwira ko zikemuye ibibazo twari dufite. Iyo bijemo inkuru mbi, ndetse bamwe banga no kuzumva mu gitondo, nta muntu yishimira kumva inkuru mbi. Ariko rero kano kanya, kuko inkuru mbi hari kandi ikaba yarabayeho, mu gihe kwihanganira kuyumva. Ariko nubwo ari inkuru mbi, ishobora no kubyara inkuru nziza, ariko uyu munsi yo dufite ni inkuru mbi. Ntabwo ari inkuru mbi ku muntu ku giti cye, si inkuru mbi ku muryango runaka, ntabwo ari inkuru mbi ku itorero, ahubwo nk'uko mwabyumvishe ni inkuru mbi mpuzamibumbe. Iyi si yacu imibumbe izwi uyu munsi ni 9, yego. Ariko Bibiliya igiye kuvuga ntabwo ivuga ngo ni imibumbe 9, ariko ivuga ngo andi masi, ivuga ngo ntabwo tuzi umubare wayo, ariko ubwo niba ari inkuru mpuzamibumbe, ni inkuru mbi hano ku isi, ni inkuru mbi kuri abo masi tutazi, yewe ni inkuru mbi no mu ijuru. Ngira ngo iyi nkuru mbi tugiye kuvuga ni inkuru mbi yabayeho, itazigera igira indi yiruta mu nkuru mbi zizabaho. Yabayeho ari inkuru mbi, izizagenda zose ziza zibaho, zizaza ari utwana twayo. Nta nkuru mbi izahwana niyo ngiyo. Reka rero mbere yuko twigira imbere mu cyigisho,
twinginge imbaraga mwuka wera ngo ize idusobanurire kandi ibane natwe. Dusenge Imana. Urera Mana ikomeye, habwa icyubahiro. Ngushimiye yuko uyu mwanya wongeye kwemera ko abana bawe kuza kwiga ijambo ryawe. Ijambo ryawe muri ryo niho wonyine ushobora kubonamo agakiza, kuko niho tubona inzira itugeza kuwadukiza. Ijambo ryawe niryo ririmo ukuri kose dukeneye. Tugushimiye amahirwe duhaye kuryinjiramo. Data rero, iri jambo ryawe rirakomeye, riturusha ububasha, riturusha imbaraga. Niyo mpamvu twiragije wowe, kuko wowe naryo murangana, nta tandukaniro. Ngwino udufashe muri ryo. Mwuka wera aze ayobore buri nyugute yose uko tuyisoma. Mwuka wera yisobanurire amatwi aduteze kano kanya. Mwuka wera kandi aturinde kugira ngo ubutumwa bwo butambuka hatagira ubwerekeza kuri mugenzi we, ahubwo buri wese abugira ubwe. Nta wundi mugambi, nta yindi nyungu dufiteze muri ibi ngibi uretse yuko ngewe n'abanyumva twabona icyo twaburiye muri Edeni, maze ubwo uzaza tukibanira mu mugambi bwawe. Umugisha wawe ube kwaduteza amatwi mu izina rya Yesu. Amen. Reka iyi nkuru mbi mpuzamibumbe tuyitangire tuyumva tubikoresheje ijambo ry'Imana. Turahera mu gitabo cy'Abaroma igice cya 3:23. Igitabo cy'Abaroma igice cya 3:23 haratubwira ngo kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana. Ese aya magambo arumvikana? Aya magambo no dufunguje iyi nkuru mbi aratangira avuga ngo kuko bose bakoze iki? Ibyaha. Iyo bavuze ngo bose, nta muntu n'umwe uvuyemo, ahubwo n'uvuga ngo bose ni ikiremwa muntu cyose aho kiva kikagera, abariho ndetse n'abapfuye bose bakoze ibyaha. Noneho iyo ni ijambo rya mbere, ntibashyikira ubwiza bw'Imana. Noneho ndumva inga atari inkuru mbi, ahubwo zibaye inkuru mbi, kuko iki ngiki kiravuga ngo bose bakoze ibyaha. Ubwo ni inkuru mbi? Yego. Noneho ikindi gikurikiyeho, ntibashyikira ubwiza bw'Imana. Ese naho ni iyindi? None se aya magambo afite isano ki yemwe? Naboneka mu itangiriro igice cya mbere 26. Imana iravuga iti tureme umuntu agira ishusho yacu ase natwe, batwara amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'amatungo n'isi yose n'igikururuka hasi. Ndagira ngo mufashe n'adukurikiranye duhuze iyi mirongo. Icya mbere ngo bose bakoze ibyaha ntacyo ubwiza bw'Imana. Ariko tubonye mu itangiriro ry'umuntu ukuntu mwaremye ngo tureme umuntu ase natwe, agira ishusho nk'iyacu, batware ibyo twaremye byose. Nta wabishidikanyaho uburyo cy'umuntu yari yaremwe byari bitangaje. Bayigenzi, byari bitangaje. Mwumve ukuntu byari bitangaje. Uyu muntu wari waremye yasaga n'Imana. Uyu muntu yari afite ishusho y'Imana. Kugenga ibyaremwe byose ni ububasha yari yahawe n'Imana umuremyi we. Ese umuntu yaratangaje. Gusa n'Imana byari bisobanuye iki? Mu buryo buri appearance, mu buryo buboneka, uyu muntu kugihagararo isura yasaga n'iy'Imana. Noneho kugira ishusho nk'iyayo, kugira ishusho ubundi ishusho, iyo bagiye kureba umuntu bakavuga ko ari mwiza cyangwa bakavuga ko ari mubi, baba barebeye ku ishusho ye. Turimo turajyana. Iyo bavuze ngo kugira ishusho y'umuntu cyangwa umuntu isura y'umuntu isa n'iriya ishusho, ni ukuvuga ngo uyu muntu mu buryo bugaragara bw'imico na bw'imico yariboneye nk'iy'Imana. Nitugera mu isezerano ryavuze ngo Yesu niyo shusho y'Imana itaboneka. Mu yandi magambo, uko umuntu yari aremyemo imbere yari afite Yesu muri we nk'ishusho y'Imana. Mu kugana Yesu icyiciro cyavuze ngo uko umuntu yatekerezaga byari imbonera, nta guhubuka kwabagaho, yari umuntu utunganye ubayeho nk'uko bo mu ijuru babayeho, ko afite isura y'Imana. Noneho kugenga iby'Imana n'ibyo byose n'indi mpano Imana yari yamuhaye ikomeye, ngo ukuntu umuntu yari yaremwe Janvier. Ndagira ngo mbwire ngo ukuntu umuntu yari yaremwe, yari umuntu ibyaremwe byose byari kureba bikamubonamo ubwiza bw'umuremyi wabiremye. Ni ukuvuga ngo amatungo, inyamaswa zo mu ishyamba, ibimera byose byari kujya bibona isura y'umuremyi wabyo byitegereje umuntu. Turema umuntu ase natwe ku buryo bw'ibigaragara, agira ishusho nk'iyacu cyangwa atekereza nk'ibyo dutekereza. Ikindi, abo umutware ku isi, mbega twebwe tuzaturi mu ijuru nawe ari ku isi, bityo ni nkatwe tuzatuhibereye. Nguko ukuntu umuntu yari yaremwe. Mukuri uyu muntu muri we yari akomeye. Mbega ukuntu urupfu rwe rwihuse kandi rugaca igikuba kuri buri wese, haba ku Mana ndetse no mu bindi byaremwe. Wa muntu ukomeye urupfu rwe rwarihuse cyane.
niyo nkumbi uyu munsi mbazaniye. Wa muntu wemwe ku ishusho y'Imana asa nayo ndetse agenga iby'isi byose, mbega ari umwambasaderi w'ijuru hano ku isi, urupfu rwe rwaje rwihuse. Niyo nkurumbi ifite kano kanya ikomeye cyane. Wa muntu yaje gupfa, wa muntu wemwe ku ishusho y'Imana arapfa. Igihe umuhanuzi yabyerekagwa n'Uwiteka, dore icyo yabonye. Mwumve ukuntu uyu muntu amaze gupfa byagenze. Ese uyu muntu yapfuye ryari? Mwumve, nabonye mu maso h'Adamu huzuye umubabaro, yagaragaye afite ubwoba kandi yumiwe, yasaga n'ufite intambara mu ntekerezo ze. Yumvise adashidikanya ko uwari umwanzi bari baraburiwe kuzirinda, kandi ko uwo mugore we agomba gupfa. Hano mubyibuke, ni igihe inzoka yashukaga umugore ati Imana ibyo yabwiye gupfa ntabwo muzapfa. Noneho umugore akarambura ukuboko akanyuranya n'itegeko umwami umuremyi we yari yaramuhaye ryo kutazigera na rimwe ajya ku giti kimenyekanisha icyiza n'ikibi. Igihe yakiryagaho akaza akabwira Adamu, ajya mu byamubereye inkuru mbi, kuko yahise amenya amakuru adashidikanya yuko umugore we byanze bikunze agiye guhita apfa. Adamu inkuru yamugezeho. Noneho umugore yakundaga cyane, yibaza ukuntu biragenda, yibaza ukuntu napfa biragenda. Hano turasoma mu gitabo ngo yahise ajya ku itunda ako kanya, yirinda ko Eva yapfa akapfa musize ku isi. Ni ukuvuga ngo Eva Adamu bose bahise bapfa ako kanya, kuko itegeko ry'Imana ryavuga ngo umunsi mwakiriyeho no gupfa muzapfa. Bagombaga gutandukana n'urukundo yakundaga Eva rwari rukomeye cyane, maze kubwo gucika intege bikabije yiyemeje gupfana we. Yafashe urwo rubuto ahita rurya vuba vuba. Nuko Satani arishima, yari yigomekeye mu ijuru, kandi yari abonye abifatanya nawe bamukundaga ndetse bamukurikije mu byo kwigomeka kwe. Yari yaracumuye mu ijuru arahirukanwa, noneho yaracumuje n'umuntu n'abagiye kwirukanwa mu ijuru. Satani yarashutse umugore atuma atiringira Imana, amutera kwibaza ku bwenge bwayo. Iyi nkuru mbi ikigamije uyu munsi turacyari ku nkuru mbi kuri Adamu na Eva. Adamu na Eva inkuru mbi bakiriye nuko noneho rwa rubuto bariye, bari bakiriye inkuru mbi yuko batandukanye n'ubwiza bw'Imana. Ruriya rubuto rwari ruhagije ngo ruvane isura y'Imana, ishusho y'Imana muri Adamu. Rwari ruhagije ngo ruvane kuyobora Adamu yari yahawe muri we. Byari bihagije ngo bitandukanye Adamu n'Imana. Mbega hagati yabo hajye mu rusika runini cyane. Hano inkuru yo gucumura, mwumve nababwiye uburyo ki inkuru Adamu yamugezeho iyo nkuru mbi. Noneho mwumve mu ijuru inkuru igeze uko byagenze. Inkuru yo gucumura kwa muntu isakara mu ijuru. Yewe mbega amagambo mabi. Mwumve hano ngo iyi nkuru kigera mu ijuru, inkuru yo gucumura kwa muntu isakara mu ijuru. Inanga zose zacurangwaga ziracecekeshwa. Aya makuru akigera mu ijuru yuko umuntu yacumuye, abamarayika bacurangaga, buri wese imirimo yarimo akora wo guhimbaza wahise uhagarara. Ese koko ni inkuru mbi? Nababwiye ngo ni inkuru mbi mpuzamibumbe. Ntabwo ari inkuru mbi kuri Adamu gusa, si inkuru mbi kuri Danieli, si inkuru mbi kuri wowe, ni inkuru mbi mw'isi no mu ijuru. Ni inkuru mbi, ni inkuru mbi, ni inkuru mbi, ni inkuru mbi. Inanga zose zacurangwaga zaracerekeshejwe kubera umubabaro. Abamarayika biyambura amakamba yo ku mitwe yabo maze bayajugunya hasi. Ijuru ryose rirakangarana, inama iraterana kugira ngo hafatwe umwanzuro w'ikigomba gukorerwa Adamu na Eva bacumuye. Ni inkuru mbi yabaye imigambi yose Imana yarageneye gutegura ku muntu ihita ihinduka, kuko umuntu yari yamaze kuba ikindi kintu kitari cya kindi Imana yari yaremye. Iyi niyo nkuru mbi ndimo mvuga kano kanya. Ni inkuru mbi. Inkuru mbi yatumye haterana inama mu ijuru nk'iyateranye igihe umuntu yaremwaga. Nuko inama iraterana ngo barebe ikintu cyakorwa. Abamarayika batinyaga yuko Adamu na Eva nibarambura ukuboko kwabo maze bakajya ku giti cy'ubugingo, bityo bakaba bahinduka abanyabyaha badapfa. Mwibuke ko Satani umugambi yari afite igihe acumuzaga umuntu, yumvaga yuko umuntu namara gucumura arabacanye ukubiri n'Imana. Noneho ngo araza no kumufasha arye ku giti cy'ubugingo, noneho uyu muntu azabeho ubuzima budapfa. Aha hantu mageze buri gihe nkunda kuhatinda. Iyo uyu mugambi utaza gupfuba ngo Imana iwupfubye, abamarayika ngo baribonye baravuga ngo uyu muntu maze gucumura namara gufata ukuboko kw'akakurambura agasoroma ku giti cy'ubugingo agiye kuba umunyabyaha udapfa.
iyo Imana kubw'urukundo rwayo idatabara umuntu akarya bya giti cy'ubugingo, uyu munsi umusaza Adamu bakiri ku isi, nubwo batava mu nzu aba ari nyaho aryamye ahanyara, ariko bakiri ku isi. Aburahamu bakiri ku isi. Ese ubu ninde ababitaho? Mbese ubu tuba tubafasha mu byo bakeneye? Nyandeba ukuntu abantu iyo bashaje usanga imiryango yose yatangiye kubinubira, nta muntu ugikeneye kuba yabafasha. Ariko kubw'urukundo rw'Imana ngo abamarayika bahise bagenda, turabisoma imbere. Iyo hataza kubaho uburinzi bw'Imana ngo iki giti cy'ubugingo kirindwe, umunyabyaha yari kuzarama ari umunyabyaha kandi akabaho ababaye. Reka mbahe akagero gafatika. Muri buka jenoside yabaye mu Rwanda mu 1994. Iyi jenoside yabaye, ubugome yari ifite buba bwarabaye n'umundi ari ubwo ngubwo, ariko nta muntu wari gupfamo. Bari gushyira abantu mu nzu bagatwika, umuriro ukabababaza, ariko nta uri buze gupfa. Bari gutema abantu, imihoro ikabatema, ariko gupfa bitari buze kubaho. Mbega iyi si ba yuzuye umuborogo, kuko urupfu narwo rwaje ari urukundo rw'Imana. Mu byigiro turimo tureba twatambukije twabonye ko Imana ari urukundo, ibintu byayo byose ari urukundo, ko no mu kurimbuka ko mu isi yo kwa Nowa nabyo byatewe n'urukundo rw'Imana. Abamarayika batinyaga ko Adamu na Eva barambura ukuboko kwabo bakaba abanyabyaha badapfa, nyamara Imana yavuze ko izirukana mu busitani abo bacumuye. Amena. Abamarayika bahise boherezwa bajya kurinda iyo ngobyi. Eva na Adamu bagombaga kuyisohokamo bwo gusuzugura Imana, maze noneho ariko abamarayika boherejwe kujya kubasohora mu busitani bwa Edeni ndetse no gufunga inzira yerekeza ku giti cy'ubugingo. Buri wese muri bo bamarayika yari afite inkota y'umuriro. Noneho Satani yari atsinze kubwo gucumura kwa muntu. Acumura yirukanwe mu ijuru n'abamarayika, ndetse yari atumye n'umuntu nawe yirukanwe muri paradizo yari yaragenewe. Ubwo byagaga ko umuntu azimiye kandi ko isi Imana yari yaremye igiye kuzurwamo n'ibiremwa bipfa, bigomba guhura n'umubabaro, uburwayi n'urupfu, ndetse nta makiriro umunyabyaha afite, agahinda n'umubabaro byuzuye ijuru ryose. Niba mwibuka dusobanura iby'ikiruhuko cy'isabato, twasobanuye yuko isabato ari ikintu cyagiyeho nk'umunezero Imana yari ifite kubwo kurema umuntu. Murabyibuka neza ngo umuntu aremwa, ijuru ryose ryarateranye riruhuka ryishimira ikiremwa cy'umuntu. Nubwo ibyemwe byose byari byiza, ariko ku muntu ho ngo byari byiza cyane. Imana yirirwa nawe muri iyo ngobyi ibaratira ibintu byiza byayo. Noneho wa muntu amaze gucumura, amaze gupfa mu by'ukuri, ijuru noneho ryose naryo ngo rigwahemukayu. Cyari ikiremwa gishimishije. Ibyo bibaye nk'umuryango upfushije umwana w'imfura, ibyo bibaye nk'umugeni upfushije umugabo baraye bashyingiranywe. Yari inkumbi ku mpande zose. Gucumura kwa muntu byaciye igikuba mu ijuru, ntabwo wabasha kubyumva. Kandi igikuba kugeza umunsi kitari cyarangira, kizarangira, ariko inama y'agakiza isoje umugambi wayo kuri wowe no kuri ngewe. Twumve hano, isi yari igiye kuzuzwamo n'abarwayi, imibabaro n'abapfa, ndetse nta makiriro umunyabyaha aragifite. Agahinda n'umubabaro byari byuzuye mu ijuru. Umuryango wose wa Adamu wagombaga gupfa. Umuryango wose wa Adamu wagombaga gupfa. Iyo tuvuze umuryango wa Adamu, ubwo hari ubwo nawe wisangamo, nanjye nisangamo. Umuryango wose wa Adamu aho uva ukagera, wowe unteze amatwi nanjye ukubwira, twagombaga twese gupfa. Kandi niko byagenze, twarapfuye. Hari umupasiteri bamwiteze Irampyisi iravuga ngo ntabwo Imana yaremye umuntu nkanjye. Ati ntabwo twemwe ku ishusho y'Imana uko tumeze, ntabwo isura y'Imana ari nk'iyi ngiyi dufite. Ntabwo abantu babyumvise neza, ariko kiravuga cyari ukuri. Ntabwo Imana yaremye umuntu nk'uko tumeze. Umuntu Imana yaremye yaguye muri Edeni, yongera kuba uko ahuye na Yesu. Uw'Imana yaremye bwite, usa nkayo, ufite isura nk'iy'Imana, utegeka iyi si kugira ngo ayangize. Uwo yaguye muri Edeni yongera kubaho ari uko aremwe na Yesu. Si ibyo gusa byabaye nyuma yo kwirukanwa muri iyi ngobyi. Umuntu amaze gucumura yahindutse umwanzi ukomeye w'Imana, kimwe na Satani. Asanga ati kujyana umuntu amaze gucumura yimitse icyaha mu bugingo bwe. Yari afatanye ukuboko na Satani.
yuko bagiye gukorana buri kimwe cyose bazakora ngo barwanye Imana. Nta kintu na kimwe kizima Imana yari kimwitezeho, kuko yari asigaranye, yari amaze gusinyanya amasezerano y'ubudahemuka n'ubufatanye na Satani yo kurimbura ndetse no kumurima azamwifashishaho wose, waba wo kurwanya mu ijuru n'abari bamo cyangwa wo kwangiza isi n'ibiyirimo. Umuntu amaze gucumura nk'ikintu yamaze gusezerana Jean Pierre, yari asezeranye yuko agiye kurwanya ijuru n'abarituyemo, agiye kurwanya isi n'ibiyirimo. Mwibuka ko aremwa yari ahaye gahunda yo kujya gukorera mu isi akabungabunga ibirimo byose. None amaze kwinjira Satani yari agiye gukora ikinyuranye n'icyo ngicyo. Ibi niko bikimeze kugeza ubu. Nta keza umuntu wavukiye mu biganza bya Satani, dore ko twese aho tuvukira, keretse aramutse habayeho gusesa aya masezerano. Wowe unyumva, niwe amasezerano yasinywe muri Adamu, ntaho uzi wigeze yasesera, nta keza Imana yakubonamo. Uracyari umugome mu maso yayo, uracyari umuntu urwanya ijuru n'abari bamo, ndetse ukarwanya n'isi no kuyirimbura. Ibi niko bikimeze na n'ubu ngubu, keretse amasezerano mutaseshwe. Cyakora ubu kuyasesa birashoboka nubwo bikomeye, ariko igitambo cya Yesu cyarabonetse gishobora gutuma umuntu asesa amasezerano yagiranye n'umwanzi, akava mu ruhande rw'umwanzi akajya mu ruhande rw'Imana, akaremwa bundi bushya, akaba wa muntu wavuye muri Edeni. Ese ahangaha kujyana bana b'Imana, ibintu turimo kwiga muri kubyumva? Dore uko ijuru ryahise rifata uyu muntu wamaze gucumura, ryamwise ikizira. Iyo dusomye mu Baroma igice cya 8:7, kuko umutima wa kamere ari umwanzi w'Imana. Abaroma igice cya 8:7, umutima wa kamere, umutima wa wundi wacumuye muri Edeni, wa muntu Imana yarebaga ikamuha gahunda y'ibyo akora, yahise aba umwanzi w'Imana. Nuko navutse, nuko nawe wavutse, twavutse hagati yacu n'Imana hari mu rusika rukomeye, tudashobora kuba twahuzwa n'ikindi kintu. Aho amaturo ataduhuza, kuririmba bitaduhuza, kubwiriza, mbega urusika nta kindi kintu cyari kurusiba, ni urupfu nk'uko byo byasezerana. Kuko umutima wa kamere ari umwanzi w'Imana, kuko utumvira amategeko y'Imana, ndetse ntushobora no kuyumvira. Nyamara Abaroma 3 baravuze ngo, nuko tuvuga iki? Mbese turabaruta? Oya da, habe na gato, kuko tumaze guhamya Abayuda n'Abagiriki yuko bose batwarwa n'ibyaha. Ikintu gituma dutandukana n'Imana ni ibyaha. Ubundi Imana yemye umuntu mukunda, ariko kubwo kwiyegurira ibyaha, kubwo kumunyabyaha, ibyaha byashyize umworera hagati yacu n'Imana, ku buryo nta kindi kintu cyawutinda. Nta ukiranuka n'umwe, haba Abayuda cyangwa Abagiriki, twabihamije yuko bose batwarwa n'ibyaha. Nk'uko byanditswe ngo nta ukiranuka n'umwe, nta umenya, nta ushaka, bose barayobye, bose bahindutse ibigwari, nta wakora ibyiza n'umwe. Nimvuga ibi bintu ntujye kubishakira ku handi, nawe ubwawe uhite bizana ahantu, wowe ubwawe uba umuhamya wo guhamya ibi ngibi. Nta ukiranuka n'umwe. Akanwa kabo kuzuye ibitutsi n'amagambo abishye, ibirenge byabo byihutira kuvusha amaraso, kurimbuka n'umubabaro biri mu nzira yabo, inzira y'amahoro ntibarakayimenya, kubaha Imana ni kuri imbere yabo. Ubu uri pasiteri, ubu uri umukuru w'itorero, ubu uri umuririmbyi cyangwa umudiyakoni, ubu uri umubwiriza nushaka kubarakije n'abarwayi, kurimbuka biri mu nzira yawe, inzira y'Imana ntabwo uzuyimenya. Nta muntu n'umwe wo kuri iyi si utazarimbuka, keretse uwabonye amahirwe yo gucungurwa akaremwa bundi bushya n'uwari waremye umuntu wa mbere. Hatabaye icyo ngicyo, isi yose iri mu maboko ya Satani. Nta muntu n'umwe wo kuri iyi si utazarimbuka, keretse haramutse habayeho kuremwa bundi bushya n'uwari waremye umuntu wa mbere. Mbere kandi ibi ntibiba mu kivange cyangwa mu kivunge, hoya, kuko Imana irema yaremye umuntu umwe, nuko no kurema n'ubu ngubu ikirema umuntu umwe. Adamu yaremwe ari umwe muri Edeni, ahabwa amahirwe yo gukorera ingobyi ya Edeni. Ni nako n'uyu munsi umuntu yamaze kuremwa, Imana irongera ikamusubiza inshingano. Kuko amaze gucumura yahinduye imirimo yakoraga, ahabwa inshingano zo konona mu cyimbo cyo kubungabunga. Reka wenda tubyumve neza. Nababwiye ntangira ngo Adamu yagombaga kwereka urukundo rw'Imana, arweretse isi yose, ibiri ku isi byose byamureba bikamubonamo Imana, bikabona imico y'Imana, bikabona ukuntu ateye. Akimara gucumura, mwibuka ko no kugira ngo abone umwenda yambara, yishe intama.
ni ukuvuga ngo nibwo hatangiye guhubuka ibibabi by'ibiti, hatangiye kuboneka uburwayi. Mbega kuko yari amaze guhindura bose n'imirimo yari ihindutse. Mbega ukuntu isi ikeneye kumenya aya makuru. Isi ikeneye kumenya yuko nta sano umuntu afitanye n'Imana keretse haramutse habonetse umuremyi ure mu muntu bundi bushya, nibwo umuntu yakongera kubaho. Ibi bintu birakenewe. Isi ikeneye kumenya ko we pastor ntacyo upfana n'Imana keretse uremwe bundi bushya, kuko Imana iracyagufata, iracyakureba. Mu isomo twasomye ngo bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bwayo, ntibashyikira gukiranuka kwayo. Iracyakubona ngo kuko umunyabyaha ari umwanzi w'Imana, ntawe ukiranuka n'umwe, kandi ijuru irakiranuka. Mbega ukuntu isi ikeneye amakuru. Hakorwa iki ngo buri wese usoma iyi nyandiko ngo yumve ko ari umwanzi ukomeye w'Imana kimwe na Satani. Umunyabyaha utarihana, ubugome bumwuzuye, ikintu yakora na Satani yagikora. Ubu uri pasiteri, ngira ngo mwagiye mubibona mu bihe bitandukanye, umuntu agatungura akora ikintu ukibaza niba ari wowe musanzwe muzi. Nta cyaha gikomeye utakora burya uri umunyabyaha, nta keza na gato ushobora gukora. Hakorwa iki ngo buri wese usoma inyandiko ngo yumve ko ari umwanzi ukomeye w'Imana kimwe na Satani, kandi ko niba nta buhungiro bushake ngo nawe nge nawe twaba turi abakandida b'urupfu. Niba nta buhungiro bubonetse, ngewe nawe unyumva turi abakandida b'urupfu mu buryo bukomeye cyane. Turabo kurimbuka, turabo gupfa, badashobora kugira icyo bakora haba ku bwacu cyangwa ku bw'abandi ngo gitume Imana twemera nk'abantu yaremye, keretse hasheshwa amasezerano twagiranye na Satani, kandi bigakorwa buri wese ku giti cye. Se aya magambo turimo turayumva? Reka nongere soma ahantu. Iyi nyandiko abarabishobora muze kusaba mbahe PDF yayo muze kwikoresha. Mwumve aya magambo somye hano ngo kandi ko niba nta buhungiro bushatswe ngo nge nawe twaba turi abakandida b'urupfu bo kurimbuka, turabapfu badashobora kugira icyo bakora haba ku bwacu cyangwa ku bw'abandi. Njya nkunda kubwira abantu ngo nta kintu umunyabyaha ashobora gukora kitamufitiye inyungu. Ngo aramutse amenye yuko umurimo agiye gukora uragirira abantu 800 inyungu, ariko we nta nyungu afitemo n'imwe, ntabwo umurimo awukora. Nuko umunyabyaha abayeho. Ntacyo twamarira abandi cyangwa twebwe ubwacu twakimarira, keretse haramutse abaye guseswa amasezerano twajyanye na Satani, kandi bigomba gukorwa buri wese ku giti cye. None se bite n'abantu twibwira ko turi ku murimo w'Imana nyamara tutari twiyunga nayo? Hano wenda nabaza, aha tugeze muri kwemera ko umuntu wese umuntu Imana yaremye yaguye muri Edeni yapfuye, atugeze turi kubyemeranya? Murakoze. None natimo tubyemeranya ko ariko byagenze. Ninde mu baduteze amatwi wigeze agira ibyago mu muryango yagapfa umuntu? Mwari muri abantu 5, abasore 5 mu rugo, mwayaga mugabana, umwe akajya guhinga, undi akajya kwahira, undi akajya kwasa inkwi, noneho umwe wapfuye mugakomeza kumupangira imirimo. Ibi byarabaye. Hari abantu bapfushije umuntu mu rugo barakomeza bapanga akazi yakora ngo yagakora n'ubwo yapfuye. Munsubize, hari abo byabaye. Usibye n'uwapfuye se umurwayi warakora. Iyo umuntu yarwaye ari mu bitaro CH cyangwa UTH, ibyo n'ibyo bikuru, hari imirimo mu mupangira. Noneho hari n'igihe umuntu arwaye bisazi nayimenye. Abasazi b'abarwaye barakora, ariko si uko imirimo hari umuntu wawe bategetse, ariko barakora. Ndetse ugasanga babuze gukora, cyane cyane ko ibintu bagiye gukora baba bari kubyangiza. Umusazi ashobora kuza hano hantu turi ukabona ateruye mashini arayijyanye aracumukoye, kuko nyine n'umusazi imbaraga afite ntabwo zifite ikintu kizobaye kizima, ni imbaraga zobaye n'ibitekerezo byamaze guhumana. Hano nasomye ngo none se bite n'abantu twibwira ko turi mu murimo w'Imana nyamara tutari twiyunga nayo, binyuze mu nzira imwe rukumbi ariyo Yesu watuma Imana itubona nk'abo yaremye. Ibyemera cyangwa utabyemera,
hano hantu amagambo yumve cyane nanjye nayasubye cyane. Ubyemera cyangwa utabyemera, nta gahunda, nta nshingano, nta mubano nyawo ijuru ryaba rikeneye kuri wowe nanjye keretse kubanza kwiyunga nayo. Aya magambo yumve neza. Ubyemera utabyemera, nta mubano, nta gahunda, nta nshingano, nta murimo ijuru ryaguha keretse kubanza kwiyunga naryo. Uhereye kuri Adamu ukageza ku muntu wa nyuma uzinjira mu bwami bw'Imana, bose bahishuriwe Yesu we cyungo cy'isi n'ijuru. Wishurirwa Yesu bisobanuye kongera kuba bundi bushya. Ni ukuvuga ngo uyu muntu yishuriye Yesu wabayeho bundi bushya niwe uhabwa inshingano mu murimo w'Imana. Ntibikwiye ko umuntu wapfuye agira umurimo akora mu nzu y'Imana uwo ari wo wose keretse amaze kongera kubaho ubwa kabiri. Icyakora iyo yemeye Yesu kumubyara ahaho biremewe. Ni ukuvuga ngo hano munyumve neza, umuntu wavutse uko ubyawe n'umugore wese avuka, akavukira mu bata bw'umubi, akavuga nk'uko navutse nk'uko wavutse, ntiyemerewe kuba umubwiriza, ntiyemerewe kuba pasiteri, ntiyemerewe kuba umukuru w'itorero, ntiyemerewe kujya muri korali. Reka mvuge ikindi, ntiyemerewe no gutura. Wenda ahangaha mushobora kumva ngiye kure cyane, turaza kubibona isomo turaribona ryo muri Bibiliya. Uyu muntu nta nshingano n'imwe ijuru rimutezeho kuko si uwaryo. Ikintu ijuru ryifuza kuri we ni uko yabanza kuba uwaryo. Amaze kuba uwaryo noneho ibintu byashoboka, kuko aba amaze kwiyunga n'Imana n'amategeko yayo, noneho yaba uwayo bikamuha inshingano rikurikije impano uwo muntu ijuru ryamugeneye. Ntibikwiye ko umuntu wapfuye agira umurimo akora mu nzu y'Imana uwo ari wo wose keretse amaze kongera kubaho ubwa kabiri. Icyakora iyo yemeye kubyarwa ubwa kabiri ibi byo biremewe, bitewe n'uko ijuru rifata uyu muntu nk'ikizira, ntiryatinyuka kugira icyo rimusaba gukora. Kandi dore uko ijambo ry'Imana no guhamya kwa Yesu ribivuga. Mbese koko umuntu yabasha kuba uwera? Ese umuntu ubuntu yaba intungane ate niba Imana itiringira abamarayika bayo, niba ijuru atari ryiza imbere yayo? Umuntu wononekaye cyangwa w'igicamuke byamugendekera bute uwo muntu ugotomera ibyaha nk'amazi? Ushaka isomo neza risome muri Yobu igice 15:15. None se niba ari uko ijuru twese ababyawe n'umugore tugaragarira imbere y'Imana nk'ibicamuke, niki Imana idusaba ko twayikorera cyangwa twayiha? Wowe unkurikiye, niyihe Mana ujya wifuza ko yatwaka muri igicamuke ngo ibe yawe? Ujya wumva mwagirana isano n'igicamuke ngo mujyane gahunda? Ujya wumva hari ikintu, hari umurimo yagukorera? Ko mutinya abasazizi? Usibye n'abasazi mutinya n'abasinzi. Ijuru riragutinya nawe. Nawe ijuru riragutinya kuko uri ikintu gikomeye cyane gishobora guhemukira ijuru ritakwitaje. Ijuru ritakwitaje warihemukira kuko ukomeye cyane. Keretse umaze kwiyunga naryo nibwo wakongera ukaba umwana wayo, ukagira umurimo ukora kubw'inyungu yawe no kubw'inyungu z'abandi. None se niba ari uko twese twaba nk'ibicamuke, niki Imana idusaba ko twayikorera cyangwa twayiha? Ibi tubonye ni ukuri kudashidikanywaho kwerekana ko nta muntu n'umwe mu bavukiye hanze ya Edeni ukwiye. Hariho ubudomo bubiri. Ibi tubonye ni igemito cy'igihe kinoga ko mu bavukiye hanze ya Edeni nta muntu n'umwe ukwiye. Hariho ubudomo bubiri: kuba umuyobozi uyobora ubwoko bw'Imana. Mu babyaye n'umugore batari biyunga n'Imana nta ukwiyemo kuba ngo uyobora ubwoko bw'Imana. Hepfo banditse muri ate pateze ngo mbese yabuyobora bwerekeza hehe? Niba atazi Imana ubwoko bw'Imana yabwerekeza hehe? Yabwerekeza kuri shebuja, kuri Satani akorera. Nta ukwiye kuba umubwiriza cyangwa umwigisha w'ijambo ry'Imana atariyunga n'Imana. Mbese yakigisha ijambo ryande? Mbese yakerekeza abantu hehe? Kuri shebuja. Ndetse nta n'ukwiriye kuba yaba umuririmbyi cyangwa utura amaturo cyangwa undi murimo wose yakora. Ndetse n'ibindi byose byerekeranye no kuyobora abantu ku Mana, uyu mugome bihejweho kuko no ku buryo bukomeye. Icyakora si uko byagenze, ahubwo twarabikoze cyane nubwo atari umugambi w'Imana. Abantu benshi binjiye mu murimo w'Imana uyu munsi ni ababwiriza, abandi ni abapasiteri, abandi ni abaririmbyi, abandi baratura amaturo, abandi baratanga icyacumi, nubwo atari umugambi w'Imana kuko byakagenze.
turaza kubona impamvu atari umugambi w'Imana n'icyo Imana yifuza ku bantu cyane. Ijuru rigira gahunda, ntiryakoresha umwanzi waryo keretse amaze kwiyunga naryo. Uzirikane ko kuva urubyaro rwa Yakobo rwagera mu Misiri kwa Farawo, aho ijambo ry'Imana ryise mu nzu y'uburetwa, nta ndirimbo, nta bitambo, nta n'undi murimo w'Iteka yabasabye bakiri muri ubwo buretwa. Yewe naho Imana ibavaniyeyo, ntabwo ntacyo yabasabye kugeza mu butayu bwa Sinayi, aho yari imaze kubiyereka bihagije mu bitangaza byayo, yaberetse urukundo no gukomera kwayo. Aha niho yabahaye amategeko yayo, ndetse nyuma ibategeka iby'ibitambo kuko bari bavuye mu nzu y'uburetwa. Aha tukumvikana, twibukiranye neza Abisirayeli muri Egiputa. Bari muri Egiputa, hari korali mwahumbisha bagayo. Ubize kwandikiye muri komantere, korali yarimbaga mu gihugu cya Egiputa ari igihe? Ni uwuhe mubwiza avuga ijambo ry'Imana mu gihugu cya Egiputa? Ni ibya 10 bingahe byatangirwaga? Habaga bakuru amaturo bangahe? Hari mu nzu y'uburetwa. Nk'iyo turi muri uyu munsi ya Satani twese tuvukira. Imana yabategetse ari uko yavanye mu nzu y'uburetwa, ndetse nabwo yavanye mu nzu y'uburetwa si cyabihereyeho, ahubwo yarabanje yabiyereka ibintu gukomera kwayo, ibitangaza byayo, icisha inzira igaragara mu nyanja, bambuka humutse, ibatunga iminsi mu butayu ntawe usonza. Bamaze kubona ubushobozi bwayo, nibwo yabasabye gukwana nayo, ibasaba kugira ibyo bayikorera, ibasaba iby'ibitambo kuko bamaze kuyimenya. N'uyu munsi niko bikimeze. None subu nibwo Imana izakoresha imbata z'icyaha kandi zikiyunze ubumwe n'umwanzi wayo Satani ku murimo wayo? Hoya ntibishoboka rwose. Dore ko ijambo ry'Imana rivuga muri Yeremiya 7, Uwiteka Nyiringabo Imana ya Isirayeli iravuga iti, nimushyire ibitambo byanyu byoswa ku maturo yanyu maze mubirye, murye izo nyama. Mutagira ngo wenda amaturo yanyu niyo sonzeye, mutagira ngo ibitambo niyo sonzeye, senzeye kumva muririmba, sonzeye kubona mubwiriza. Hoya ibi byose namwe nimubyihe, nimubyikoreshereze, namwe nimubishire, kuko ntabwo ari cyo nshaka. Mwumve tubavuze kuko ntavuganye na basogokuruza cyangwa ngo mbategeke iby'ibitambo byoswa n'amaturo wa munsi navanaga mu gihugu cya Egiputa. Ibintu Uwiteka arahakanye. Nta kintu nsaba umunyabyaha kindi yakora. Sinamusabye icya 10, sinamusabye kuba umubwiriza, sinamusabye kugira ikindi kintu yakora keretse kubanza gusenya umubano afite na Satani. Nibwo nkeneye imirimo ye, nibwo nkeneye ubuntu bwe, nibwo nkeneye gukora nawe, nibwo nkeneye kumva avuga ijambo ry'Imana mu kanwa ke. Nta bitambo, nta maturo cyangwa se amashimwe ijuru rikeneye ku bana ba Satani keretse bamaze guhindukira Imana n'ubutumwa bwayo n'ubutware bwayo. Aha nibwo umuntu yatanya gukora n'Imana, keretse amaze guhindukira ubuntu bw'Imana n'ubutware bwayo, nibwo ahangaha yemeye gutura. Reka mbaza akabazo gatoya wenda Janvier aze kunsubiza. Janvier, uyu munsi ndamutse uzi nako dufite ikibazo, reka duhere kwenda nakwiciye umuntu, maze kukwicira umuntu ni umubyeyi wawe cyangwa mukuru wawe, nta mbabazi nyine nawe gusaba. Mu gihe cy'ubukwe ukabona Daniel ndaje n'imodoka yuzuye amakaziye ya fanta, ngo Janvier akira intwererano mutwereye. Janvier, iyi ntwererano wayakira? Uradusubiza nta kibazo. Iyi ntwererano wayishima? Nakwiciye umuryango, nta bwiyunge bwabayeho. Ugiye gukora ubukwe, yewe ntiwantumira, ndabizi ntabwo wantumira, ariko ngiye nkitumira ukabona nzanye imodoka ipakiye amakaziye y'amadirinki, iyo makaziye, iyi ntwererano wayakira? Ntabwo nayakira. Ntabwo wayakira. Impamvu utayakira ni iyihe? Ntabwo wakenera ikintu ku mugome nk'uyu nguyu, umugome wankwangirije, wakugize icike, cyakora mwari yunzara mubabariye, wabyakira? Niko bikimeze n'ubu ngubu. Uri kubona ikintu Imana ikeneye umunsi ari amaturo, nuko ujya muri korali, nuko uba umubwiriza, nuko uba pasiteri, cyangwa ukeneye kubaza kuba uwayo. Iyo bitari byaba ukajya mu murimo w'Imana, ahangaha witwa umunyazi. Turaza kubibona mu cyiciro cy'imana, turabibona imbere. Witwa umunyazi, witwa igisambo, witwa umuntu uje kwangiza, kuko uje gukora ku muntu mutumvikana mu gifitanye ikibazo. Nta bitambo, nta maturo cyangwa se andi mashimwe ijuru rikeneye ku bana ba Satani keretse bamaze guhindukira Imana n'ubutware bwayo.
ibi bivuze ko mbere ya byose tugomba kubanza kunyura ku irembo risukirwaho ibyaha byacu bigahanagurwa kubw'igitambo cya Yesu, tukagirana ubwiyunge hagati yacu n'Imana ndetse n'amategeko yayo. Noneho tukajya twakinjira mu rubuga rw'abagaragu bayo bafite inshingano zayo zitandukanye hakurikijwe uko ubuntu bw'Imana twagiriye bungana. Dore iteka ryaciriwe ku bantu binjiye mu nshingano mu mukumbi w'Imana ariko itabazi kandi itariyunga nayo. Hano tugiye kureba ingorane uyu muntu. Ijuru ni iry'Imana kandi rifitemo ubushobozi. Aba bantu kuko Imana yababujije ibi bintu bakabikora, mugiye kumva iteka ryaciriwe ku bantu binjiye muri uyu murimo bakawukora, bakinjira muri korali, bakinjira mu by'ububwiriza, bakaba pasiteri, bakaba abayobozi b'umukumbi batari biyunga nayo, bakajya mu mirimo w'Imana batari biyunga nayo. Mwumva iteka ryabaciriweho. Yohana 10 nuko ndababwira yuko uwinjira mu rugo rw'Imana atanyuze mu irembo ahubwo akurira handi uwo aba ari umujura n'umunyazi. Tutaravuga kuri aya magambo, hari icyo umwuka w'ubuhanuzi uvuga noneho kuri aba bantu binjiye mu nshingano batariyunga nayo. Mwumva ikintu aba bantu bavugwaho binjiye mu nshingano batariyunga n'Imana. Yaravuze ati uwinjira mu rugo rw'intama atanyuze mu irembo ahubwo akurira handi uwo aba ari umujura n'umunyazi. Abantu mwabumvishe? Reka turebe abapasiteri baduteza amatwi bakaba ari abajura n'abanyazi, n'abahari batwandikire. Reka turebe abakuru amatorero bakaba ari abajura n'abanyazi bari mu murimo w'Imana, abaririmbyi ababajura b'abanyazi, yewe bantu batanga amaturo n'ibitambo babajura n'abanyazi. Ariko unyura mu irembo niwe mwungeri. Abafarisayo ntibamenye ko aya magambo ari bo yarebaga. Bari barinjiye mu murimo w'Imana batarinze na Yesu. Bari barinjiye mu murimo w'Imana batari bamenye icyo ushushanya. Igihe sovuga amagambo ni ngerembo, umuntu ninjira muri nge azakizwa, azinze ashoke kandi azabona urwuri. Umujura nta n'ikindi kiretse kwica no kwiba. Mu yandi magambo, abantu bose turi kuvuga binjiye mu murimo w'Imana kuva kuri pasiteri wo hejuru kugeza ku muririmbyi wo hasi kugeza ku muntu utura amaturo batari biyunga n'Imana. Mwumva ikintu cyazanye mu murimo w'Imana ni ukwica no kwiba. Kristo niwe rembo ryinjira mu gikingi cy'Imana. Muri iri rembo niho abana b'Imana bose binjiriye kuva mu bihe bya kera muri Yesu, nk'uko byagenze mu bigereranyo no mu bishushanyo, nk'uko byagaragajwe mu ihishurwa ryahawe abahanuzi, birerekanwa mu byigisho byahawe abigishwa be no mu bitangaza yakoreye abana b'abantu babonye intama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi, kandi binyuze muri we binjizwa mu gikingi cy'ubuntu bwe. Abantu benshi baje bagaragaza ibindi byo gushingiraho ukwizera kwabo isi ikeneye, gushingiraho ukwizera isi ikeneye. Bashyizeho imihango na gahunda n'imikorere ibyo abantu biringiraga ko babiboneramo gutsindishirizwa n'amahoro biva ku Mana, maze kubwo babonye irembo ribinjiza mu gikingi cya Kristo. Nyamara irembo rimwe rukumbi ni Kristo, kandi abantu bose bishyiriyeho ikindi kintu gifasha umwanya Kristo. Abantu bose ijuru ribita abajura n'abanyazi. Ijuru ryashyizeho gahunda y'uko inzira yo kwinjira mu bwami bw'Imana ari Yesu Kristo wenyine gusa. Ngira ngo tuzabibona mu byigisho turimo dutegura imbere by'ubuturo bwera. Nta handi hantu ho kunyura umuntu yinjira mu bwami bw'Imana cyetse kunyura mu buturo bwera uhereye ku irembo. Nyamara se kuvuga ngo ni njyewe rembo. Ni ukuvuga ngo nubwo abantu hari izindi nzira baciye, amadini akaba yarakoze izindi nzira zitandukanye. Bamwe banyuze mu nzira zo kwitungira amagara mu bya temperance, abandi banyura mu nzira zo gukiranukira Imana mu bya 10, abandi banyura mu nzira zo kuba pasiteri n'abakuru b'amatorero bakababwiza ijambo ry'Imana buri munsi. Ariko inkuru mbi nyiri kubabwira ni uko nta handi hantu ho kunyura buretse kuri Yesu. Undi wese ufite ahandi yanyuze. Ni inkuru mbi yuko azitwa umujura n'umunyazi, kandi ibihembo abantu bahabwa uwo bajura n'ibinyazi nawe nicyo azafata azicwa, azabuha rumwe hanze hatiteye ku mirimo yakoze, ku ndirimbo yahimbye, ku ibwiza yabwije, ku maturo yatuye. Uyu muntu azabona ingorane zikomeye cyane. Simbizi niba abantu turi kujyana kuri iki cyigisho, simbizi na turi kujyana. Abafarisayo bari barinjiye batanyuze mu irembo, bari baruriye bajya mu mukumbi banyuze mu yindi nzira atari ya Kristo, kandi ntabwo buzuzaga inshingano z'umushumba nyakuri.
ubundi utanyuze mu irembo ngo uhabwe gahunda uhabwe oda n'umushumba nyakuri wamenya uragira gute? Utabanye na Yesu wamenya kumukorera gute? Imana itakuzi wakora izihe nshingano? Hari icyo babavuzeho muri Ezekiel 3:4 ngo mwumve ikintu bakoraga. Mwumve abantu binjiye batanyuze mu irembo ikintu bakorera umukumbi. Mwumve abaririmbyi, abakuru amatorero, abapasiteri, ababishop n'abapadiri, bega buri wese uhagara imbere y'abantu yatanyuze kuri Yesu. Mwumve ikintu akora ngo izavunitse izacitse intege ntimwazisindagije kandi ntago mwazunze, izari zirwaye n'izavunitse izari zirwaye nimwazunze, izatatanijwe nimwazigaruye kandi nimwashatse izazimiye, ahubwo mwazitegesheje igitugu. Aba bantu ndetse iki gice wisoma uzareba ngo bagiye bafata imizi by'ubuke bakazirya, izinanutse bakazita. Ni ukuvuga ngo muzarira mu matorero atandukanye uzajya kubona ubone umukene ntahabwa ijambo, umukire n'ubundi wakize we ararifite. Aba bantu bafite ikigeragezo, bafite n'ikibazo gikomeye cyane kuko bagiye guhura gakomeye cyane kuko banze kunyura ku irembo ngo bahabwe instruction y'ibyago yo kurikira mu mukumbi w'Imana. Umuririmbyi amenye ibyo aririmba, umubwiriza amenye ibyo abwiriza, pasiteri amenye ibyo ayobora abantu bajyana n'abayobora bajyana hehe. Twarabonye turimo twiga icyigisho kino cyumweru ngo igihe abantu bandaga ibyabereye Kadesha Benaye ngo babwiye Mose ngo turashaka gutora abayobozi badusubiza mu gihugu cya Egiputa. Mu bihe byose abacurabwenge hano nimwe navuze ukuntu abantu bagiye bashaka uburyo ki abantu bakishakira inzira yoroheje bakanyuramo, nyamara gutekereza urukundo rw'Imana rwagaragaye mu mwana wayo bizasaba umutima w'umuntu maze bibyutse imbaraga z'umutima mu buryo butakorwaho n'ikindi kintu cyose. Kristo yazanywe no kongera kurema ishusho y'Imana mu muntu. Imwe twavuze Kristo ikintu cyamuzanye ni ukurema cya kintu cyapfuye muri Edeni. Twabonye ko umuntu aremwa, turema umuntu ase natwe, agira ishusho nk'iyacu, turema umuntu batware isi n'ibiyirimo byose. None tuvuga ngo Kristo yaje kongera kurema ishusho bundi bushya. Cyane cyane nabwiye ngo iyi shusho niwe shusho y'Imana itagaragara. Isano turi kumwe kujyana. Kristo yaremwe no kongera kurema ishusho y'Imana mu buntu, kandi umuntu wese uvana abantu kuri Kristo aba bavanye ku isoko y'iterambere nyakuri. Umuntu wese uri muri iyi murimo atariyunze nawe ari kwavana kuri Kristo, ari kwavana mu bugingo, aba abambuye ibyiringiro, umugambi n'icyubahiro n'ubuzima, aba ari umujura n'umunyazi. Uwinjira anyuze mu irembo niwe mwungeri w'intama. Kristo niwe rembo akaba n'umwungeri, yinjira anyuze muri we ubwe, kandi binyuze mu gitambo cye ahinduka umwungeri w'intama, umurinzi w'irembo. Ushaka amagambo yose arasoma mu cyigisho cyo mufuzwe byose ku ipaje yacyo ya 377. Reka wenda ngiye kuzindi nyandiko yango twe tugene tureba inyandiko twegera ku musozo. Inyandiko hari ikindi kintu zavuze kuri abo bantu binjiye mu mukumbi w'Imana bataragiranye gahunda nayo, nta butumwa Imana yabahaye. Imana yavuze kwiteka bazacirwaho. Mwibuka abantu kuntu biswe abajura n'abanyazi kuko batanywa n'ikindi bese kwica no kwambura. Shuti muvandi muri uyu murimo nta gahunda wagiranye n'uwagutumye, utari wiyunga n'Imana n'amategeko yayo, uri umujura, uri umunyazi, kandi wazanywe no kwica no kwambura. Umva rero ikindi kintu hano bavuze kuri tugiye kureba. Inyandiko zikomeza kwerekana akaga abantu bari mu mukumbi cyangwa mwivuga butumwa nyamara bagifitanye urubanza n'ijuru. Umva icyo umuja w'Imana Ena White yabavuzeho. Aya magambo Ena White yavuze ahuje n'ibyanditswe kuko nibyo yagaragaje neza mu buryo bugaragara. Yavuze mu ki Ena White? Nabonye ko umurimo wihuse Imana yakorera ku isi. Nabonye ko umurimo wihuse Imana yakorera ku isi ugiye gusoza. Huti gato mubarire. Nabonye ko umurimo wihuse Imana yakorera kuri iyi si ugiye gusozwa huti mu butungane, kandi intumwa zigiye kwihuta
ko intumwa zigiye kwihuta cyane zijya mu nzira zoherejwemo kugira ngo zishakishe umukumbi watatanye. nawe iti hano nubwo umereye inyandiko hasi hejuru bavuga ngo ukuntu abantu banze kwamamaza ubutumwa bwiza, ukuntu abantu banze kwinjira muri uyu murimo ubanza no kwiyunga n'Imana, noneho ngo bake nibo bemeye kuwinjiramo ndetse bawinjiramo n'ubutunzi bwabo bwose, abandi ngo ntacyo babyitayeho. noneho nawe tubibonye ngo nabonye ko umurimo wihuse Imana yakorera ku isi ugiye gusozwa huti mu butungane, kandi intumwa zigiye kwihuta cyane zijya mu nzira zoherejwe kugira ngo zishakishe umukumbi watatanye. Umumarayika aravuze ati mbese aba bose ni intumwa? Tugeze mu gihe aho ahantu hose umuntu ari kujya ari gusanga umuntu ari kubwiriza. Nanjye uyu munsi ndi kubwiriza ahantu hose uri kwerekeza mu birere bitandukanye by'isi, urasanga abantu barimo babwiriza. Igihe marayika ari kumwe n'abayiti mwiyerekwa ngo yagiye kubona umurimo w'Imana urangiye huti. Ibi bigiye kubaho mu mwanya muto cyane. Mubone uyu murimo urashoje ku buryo butunguranye. Noneho ngo igihe umurimo asozaga ngo abantu bagendaga hirya no hino bavuga ubutumwa. Noneho marayika barebye areba uburyo kiba batuyemo ubutumwa. Reka mbabwire, igihe uyu mumarayika yabonye ni igihe dusohoyemo. Niba ari igihe habayeho abantu bavuga ubutumwa, abantu bafata Bibiliya bakabwiriza mu mbaraga zikomeye zitandukanye, ni igihe dusohoyemo. Marayika amaze kureba ukuntu abantu babwiriza barimo batambutsa ubwo butumwa, ngo arabaza ngo none gwese ngo abangaba bose bahawe ubutumwa n'Imana? Ikibazo rero wakibaza, nanjye ndakibaza. Abantu bose barimo babwirizwa, barimo bavuga bose ko batumwe n'Imana, barimo babwiriza. Umwe akigisha iby'ubuzima, undi akajya kwigisha ibyo gutura mu cyaro, undi akigisha ibyo gutanga icyacumi, undi akigisha ibyo kuruhuka isabato, undi akigisha ibyo kujya ku musozi gusengerayo, undi akigisha iby'ibitangaza Imana ikora, ukuntu Imana ivana umuntu mukungu ikamugira igikomangoma, undi akigisha ko wabuze urubyaro agiye kurubona, undi akigisha ko wabuze diploma agiye kuyibona. Aba bantu bose ubutumwa buvanye ku Mana. Igisubizo marayika yatanze, marayika aransubiza ati oya, intumwa z'Imana zifite ubutumwa bwazo bwihariye. Ntabwo ababwiriza bose muri kumumwumva bavuye ku Mana. Intumwa z'Imana zifite ubutumwa bwihariye. Mwahita mugira ikibazo ngo none ngo bavuye ku Mana turabwirwa n'iki cyangwa turabarebera turababwirwa n'iki? Nyamara dufite ijambo ryahanuwe rusho gukomera, muzamugize neza n'umuryumvira ryose, kuko rimeze nk'inyenyeri yo mu ruturuturu. Undi arambwira ati hoya, intumwa z'Imana zifite ubutumwa. Nabonye ko umurimo w'Imana wagiye ubangamirwa. Hangano nashaka cyane, nabonye ko umurimo w'Imana wagiye ubangamirwa kandi ugasuzugurwa na bamwe bagenda nta butumwa bahawe n'Imana. Bene aba bazabazwa n'Imana ifaranga ryose bakoreshejwe mu ngendo bakoze zitari mu nshingano zabo, kubera ko ayo mafaranga barafashishije abandi. Kandi bazabazwa ibyo kubura ibyo kurya bya mwuka bagombaga kuba barahawe n'intumwa z'Imana zahamagawe kandi zatoranyijwe. Bari bafite ubushobozi, ariko abantu bagize inzara kandi barapfa. Aya magambo yo gusoma aboneka mu nyandiko z'ibanze ku cyigisho kuri page 32. Igihe umuja w'Imana yabirebaga, ngo ijuru ryamubwiye yuko abantu bose binjiye mu murimo w'Imana nta butumwa bafite, bazabazwa iby'ifaranga rimwe ryose baba barakoresheje. Ngo bagiye gutega imodoka bajye kubwiriza, bagiye gukoresha amafaranga, buri kintu cyose yakoze nubwo azwi mu murimo w'Imana azakibazwa. Bana b'Imana, hari sinzi niba ndabona intambara ikomeye nta mufite hano, ariko reka mbabwire aya magambo muze kuyasoma. Uyu munsi abantu bose barimo baravuga ngo umurimo w'Imana. Bamwe bagafata amafaranga bagasora mufuka bagatanga mu murimo w'Imana. Abandi barimo barubaka insengero, abandi barimo bararirimba ngo umurimo w'Imana, abandi barimo barabwirwa umurimo w'Imana. Nta murimo w'Imana muri yo yose, nta murimo w'Imana Imana abuze usa gutyo. Igihe Yesu bamubazaga ngo umurimo w'Imana ni uwuhe ngo tuwukore, Yesu abashubije amagambo akomeye ngo umurimo w'Imana ni ukwizera uwo yatumye. Nyamara nujya mu busobanuro bwo kwizera, basobanuye ngo kwizera ni ukwakira. Mu yandi magambo, umurimo w'Imana Imana igukeneyeho wa mbere ni ugutunga Yesu umwami n'umukiza wawe, ukure ibyaha byari mu isi. Ushobora gukuremamo isura yatakariye muri Edeni ugasura isura y'Imana.
mu ntambara ikomeye ku cyigisho cy'urubanza baranditse ngo izina ry'umuntu ryandikwa mu gitabo cy'ubugingo, ni izina ry'umuntu wagize uruhare mu murimo w'Imana. Mu yandi magambo, igitabo cy'ubugingo cyandikwamo amazina y'abantu bose bagize uruhare mu murimo w'Imana. Umurimo w'Imana mumaze kuvuga wo kwiyunga nayo. Umurimo w'Imana no kwizera uwo yatumye, kuko niwe gitambo gikuraho ibyaha by'abari mu isi. Nshuti muvandimwe we kwabanye muri icyigisho, reka mpagararira ahangaha kuri iyi nkumbi nakubwiraga. Inkumbi nari mfite ni uko ibyo wakoze byose, niba Yesu atarabaye fondasiyo y'ibyo ngibyo, waruhiye ubusa. Birakwiye yuko wongera nawe ukazasanga Yesu akagusobanurira ikibazo ufite, kandi nawe ufite umuti icyo kibazo, akaguha umuti w'ikibazo ufite, ukiyunga nawe. Niba utabisobanukiwe ukajya mu ijambo ry'Imana ukaryiga no gusenga, ibintu birasobanuka neza. Kwiga ijambo ry'Imana no gusenga, ubu butumwa burasobanuka neza. Ugasenga ari ikibazo cyonyine ufite, ubaza Imana ngo nkore iki ngo mbashe kwiyunga nawe n'amategeko yawe. Imana iguhishurira Yesu nk'igitambo kimwe rukumbi kivanaho ibyaha by'abari mu isi. Igihe aho ngiye gusoreza, igihe umugaragu w'Imana Nikodemu wari umufarisayo, wari umuntu wubahwa cyane, yasangaga Yesu ngo yaragiye ngo baganire nk'abantu, nyine yari umwigisha yumva hari ibyo baganira. Yesu aramubwira ati Nikodemu, nta biganiro twagira n'abindi, ntituganire iby'amatorero, ntituganire iby'amaturo, ntituganire iby'ubuhanuzi. Ndagira nkubwire ngo ibyo ukora byose hatabanje kwiyunga n'Imana nta bugingo. Ni ukuri ndakubwira ko utabyo bwa kabiri adashobora kubona ubwami bw'Imana. Aya magambo nanjye nyagusubiriyemo wa mugenzi we unkineza mu kano kanya. Ni ukuri ndakubwira ko utabyo ubwa kabiri ngo abyarwe n'amazi n'umwuka, agira amasezerano avuye mu ijambo ry'Imana ku gitambo cy'Ikaruvari yunge n'Imana. Ibi bintu ntabwo biba mu kivunge nabisomye, biba ku giti cy'umuntu. Buri wese ngo afite amateka yihariye. Tuzayibona mu cyigisho kizakurikira iki ngiki, ngo abana b'Imana buri wese yari afite ubuhamya bwe bwihariye bw'uburyo kiyunze n'Imana, inzira byanyuzemo n'amasezerano avanyemo. Ntabwo biba mu kivunge. Reka soza ndi kumwe n'umuvandimwe wari wamuhaye umwanya, reka musubize mikoro, wenda niba hari icyo yakongeraho. Mbifurije umugisha n'amahoro biva ku Uwiteka abahire. Mugire amahoro ku Mana, kandi mugire amahoro y'Imana. Urakoze cyane Daniel, Uwiteka kugire neza. Mbega inkuru mbi mpuzamibumbi. Ntekereza ko byasobanutse, ariko muhawe n'ikaze kugira ngo habaye hatasobanutse neza, umwanya n'uwanyu kugira ngo mubaze ibibazo. Turahari dufatanyije n'Uwiteka, dufatanyije n'ijambo ry'Imana yaduhaye. Nukuri umuntu wese azasubizwa. Ino nkuru mbi rero ntabwo ari yanjye gusa, ahubwo ntawe udukurikiye irakureba muri uyu mugoroba. Hari ibintu narebye bikambabaza cyane, uburyo abafarisayo bari barigishijwe ko hazaza umuntu wo kubacungura, bakabwira ko hazaza Yesu, bakabyiga bakabisobanukirwa. Ariko se byagenze bite? Yesu uwo nguwo ari we rembo abantu bose bakwiriye gucaho, uwo ari we rembo umuntu wese agomba gucamo kugira ngo abone ubugingo buhoraho, bamwanze. Byagenze bite? Yesu Kristo yabaciyeho iteka, kuko uwari ubazaniye agakiza baramwanze, bihambira ku mategeko, birengagiza nyir'amategeko. Ariko muri uyu mugoroba reka mbasomere uburyo Uwiteka ariyo Yesu Kristo yabaciriyeho urubanza muri Matayo 23. Matayo 23, turasoma imirongo mikeya, nawe muze kuhasoma. Tuhera ku murongo wa 13, avuga ngo ariko mwebwe banditsi n'abafarisayo mwandyarya mwe, muzabona ishyano, kuko mwugarira ubwami bwo mu ijuru ng'abantu batabwinjiramo, namwe ubwanyu nimubwinjiremo, kandi n'abashaka kubwinjiramo niho bakundire. Ngabo abafarisayo banza Yesu
ari we rembo, ng'abafarisayo basimbutse irembo bagiye kurira urugo batanyuze muri Yesu Kristo. Hanyuma nyiri irembo aje ntibamumenya, ariko Yesu ntabiyihanganira, arabakemura, arababwira ati mwebwe banditsi n'abafarisayo mwaryarya mwe, muzabona ishyano kuko muzererezwa mu nyanja no mu misozi no guhindura umuntu umwe ngo yemere idini yanyu, ariko iyo yahindutse ngo mutuma abaruta inkube ebyiri kuba umwana wa Gehenomu. Ngiyo nkuru mbi, umuntu utari yunga na Kristo, umuntu hanze Kristo, nguyu ahantu yajyana abana b'Imana. Abafarisayo bafataga abapfakazi, abantu bakagombye gukirira kuri Yesu Kristo, bakabakumira. Twibeko ko ari bo bafite ubutumwa bwo kuburira isi. Niba Imana yari irateguye kugira ngo abantu bose babarebereho, kugira ngo isi yose ikizwe, hari ubwoko bw'Abayisiraheli. Ariko Yesu arongera ababwira ku murongo 25, mwebwe banditsi n'abafarisayo mwandyarya mwe, muzabona ishyano kuko mwoza inyuma y'igikombe n'imbehe, ariko imbere yabyo huzuye umwambuzi, huzuye ubwambuzi bwanyu no kutirinda. Wa mufarisayo uhumye we, banza woza imbere y'igikombe n'imbehe, inyuma yabyo habone kuba heza. Ngo Yesu Kristo, ubwo abafarisayo bibwiraga ko binjiye mu murimo, barimo gukorera Yesu Kristo, ariko igihe bahageraga igihe Yesu Kristo yahageraga ntabwo bigeze bamumenya. Nagize agahinda gakomeye cyane ubwo nasomaga igitabo cy'umugenzi umugabane wa mbere, mbonye umugabo witwa Nabwenge wasimbutse inkike, ataraciye kuri rya rembo rirasukirwaho, asimbutse akibwira ko ari mu rugendo, nk'uko natwe tumeze ubu ngubu, turi mu makorari, turimo kuvuga ubutumwa, ariko tutazi Yesu Kristo, tutazi nyir'irembo. Nagize agahinda gakomeye cyane ubwo yagendaga urugendo rurerure, ariko akari urugendo rubusa. Ubwo mu Kristo yamukaga, ageze ku rurembo Siyoni, bamwakiriye neza nk'umuntu wakoze ibyo Yesu yashakaga, nk'umuntu waciye ku irembo. Ariko niki cyabaye kuri Nabwenge? Nabwenge yarahageze arakomanga nk'uko bisanzwe, ariko nta muntu umwe maje kumushungera ngo ese ninde ukomanga. Bamwaka urwandiko ararubura, babona umuntu yambaye ikanzu. Mbese uri ku murimo waba warafatiye ikanzu ku musaraba, nta gukiranuka. Nta kintu bamukoreye, baramufashe ati mugende. Mu Kristo yarajyaye aramuboha, bamujyana mu hehe muri Gehenomu. Muvandimwe dukurikiye, ntabwo mwifuriza ngo ntawe gumuha ngaha. Ikintu gikenewe gusa ni ugusubira inyuma ukajya gushaka rya rembo. Ushobora kwibwira uti narabatijwe, impamvu ndi mu murimo nababatijwe nerejwe kuwukora. Oya, ntabwo kubatizwa ari ikimenyetso cyo kuba uri mu mukumbi, cyo kuba waraciye nyir'irembo. Nkuko twabibonye, Nikodemo yabajije Yesu ati nje nakora iki? Nta wundi Yesu Kristo, ntari n'ukwizera umwana Uwiteka yatumye. Muri mugoroba dusoza, reka mbabwire ati mwene data, igihe twahereye tuzarira kirahagije. Igihe twakoreye dukora umurimo utatugenewe kirahagije. Ariko noneho ni igihe cyo gusubiza amaso inyuma tukareba, ese ndi mu nzira nyayo? Igihe Yesu azabasoma liste y'abantu bazajyana nawe muri Siyoni, mbese izina ryanjye zaba ririmo? Kibaze nanjye nibaze, mbese izina ryawe rizaba riri ku iyo liste?
hari amalisite azamanuka akajya ikuzimu, hari na lisite zizazamuka zikajya hehe, zikajya mu ijuru. Mbese uri muri iyo lisite? Ariko nta kintu nakwifuriza nuko mwene data wasubiza amaso inyuma ukareba kuri irya rembo, kuko ari Yesu Kristo, ukamwizera ukamwiringira, kuko ari ukiza abantu bose ibyaha byabo. Nta kintu kizajya mu ijuru, nta maturo azajya mu ijuru, nta mirimo myiza izajya mu ijuru buretse umutima wahindutse. Umutima wahinduye na Yesu Kristo, ugasigara wishingishije kuri Yesu Kristo, Imana igasigara ikubonamo gukiranuka kwa Kristo, kuko twebwe turabanyabyaha rwose. Reka Uwiteka bagire neza, kandi abahe gufata umwanzuro muri uyu mugoroba, kugira ngo isaha tutazi n'umunsi nigera azasanga twiteguye, twe kuzazarira duhunga ubwiza bw'Uwiteka, ahubwo tuzavuga ati ngiriya Mana yaje twategereje iraje ituzanira agakiza. Nibyo mwifuriza muri uyu mugoroba, kandi nanjye nifuriza kubwa Yesu umucunguzi wacu urakoze. Amen. Reka dusenga Imana. Mana mutanga bugingo, urakoze, urahambaye, uri Imana ikomeye, nta yindi Imana ihwanye nawe. Tumaze kubona inkuru mbi, kandi inkuru mbi ireba umuntu wese. Aha duhagaze aha turi intumbi, ariko turaje kugira ngo dukizwe nawe. Amen. Twibutse inzira mbi twagendeyemo, twibutse uburyo twagiye tuyobayoba twurira inkike, ariko dusobanukiye neza data ko Yesu Kristo ari we rembo, uduhe kumwisunga. Uwiteka mutanga bugingo, utubabare icumuro byacu, kuko tubizi ko udukunda ari gukanga icyaha. Mana nzima, kubwa Yesu Kristo turebana amaso y'imbabazi, uduhe guha agaciro n'amagambo. Reka nsengere umuntu wese ubashe kugira amahirwe yo kumva iri jambo, rimubere umutima w'ubugingo, rimuryohere, kandi ritume abona impamba izamugeza ku rurembo rwawe ari rwo Siyoni. Uwiteka umve gusenga kwacu, kandi Uwiteka muri uyu mugoroba twishije bugufi, kugira ngo aho tuzagenda neza muri uyu mugoroba utwandike mu gitabo cy'ubugingo. Nibyo nsenze kandi nizeye Yesu Kristo ari we rembo ry'ukuri, kubwa Yesu umucunguzi wacu urakoze. Amen. Yesu ngukire, se uwagijwe amaraso ye, ubu wizeye rwose imbabazi ze, se